Yes, right. Reka mbise ngo ikaze nanone nizere kumeze neza cyane. Hanyuma ibiri kuri social media biri kugenda biri trend cyangwa bigenda bi trending ni umugabo bamwita Dumbu Yudumba akomeje kugenda atwika imbuga nkoranyambaga aho anavuze yuko ubwe yemeranya na Mutesi Jolly kuba ngo yaravuze ngo abagabo b'iyi minsi ni inyana zimbwa. Umwe ati arangira avuga ati rero ari abanyamakuru nanga. Ibyo ni ibindi byo kugarukaho mu kanya. Ikindi Rihanna akomeje kotsa umuriro ndetse imbuga nkoranyambaga yabiciye byacitse. Wamenya ngo rero uko Rihanna yashimangiye udasanzwe n'umukunzi we Barbados mbere yuko tabwa muri yombi. Ntabwo bari kwihanganira uburyo ari kwitwara ahubwo byarangiye atawe muri yombi. Byari bicika mu birori by'isabukuru yagenera umuhozi byakuriwe byakurikiwe cyangwa se na Perezida Paul Kagame gaye nguko nkuko yari yatumiwe ariko akaba yanatumiye uwo bita Masamba Intore nk'umuntu uzamuririmbira mu isabukuru y'amavuko yiwe. So ni byinshi cyane nshobora kugarukaho muri iyi myidagaduro gusa kwa Dumba kuba yemeza ko ariwe ari inyana y'imbwa kandi akaba ariwe uburyohe bw'abagore ntabwo ndi bubigarukeho wasanga afite impamvu. Hanyuma ushobora kugenda ukabona ibintu byinshi uwo bita Masamba Intore ni iki yatangaje nyuma ko avuze ko avuye kuririmba muri isabukuru ya Leta na General Muhoozi Kaine Rugaba amuha impano y'umupira wanditseho Inkotanyi. Ni amagambo menshi yashimishije uno mugabo gusa icyo nakubwira cyo wowe ntujye kure komeza ubane natwe ugumane natwe ndacyahari ndacyaguhereza everything.